Twishane none. Don't want peace. I want problems always. Itsinda ry'ibintu byose ubiteguye se ubu bimeze neza. Okay, nta kibazo, nafunguye. Yeee, karibu, karibu, karibu. Yeee, muraho, muraho. Yego, muraho. Yego, muraho. Aho mwana wa. Ndaho, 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 ndaho. Yeee, maze biti, babubone, babubona. Babubona, cyane, neza cyane, neza cyane. We, karibu. Mwari mugiye no kudutungura. Habuze gatoya mwari mutubwiye ngo mwaje mwakize. Uratera itoto. Wumva ntabwo wisondetse kuri zose, nabonye n'amabuno yaje. Turashize none. Ntufuhe. Design. Mwegere gusa munwa. Naho ubundi ubukwe bwari bwagenze neza kabisa. Ko kugira ubukwe no kugira abantu nagize abantu Gusa twaragushyigikiye uko dushoboye. Harakuze cyane. Ubundi rero hagenze neza nuko wadusobeje. Wabyihoreye mami, ntabwo nshaka kubyibuka. Amashyi, amashyi wumve. Komera, komera. Icara. Mwicare hano, mwicara hano, si byo ntawe ukwiye nabuze mwicara ntawe n'umutware. Naho ubundi marene wanyu ahageze aribyo turimo turavuga. Twagiye kubona tubona umugabo aragiye, sibyo? Ibi bintu byo kubyina atabizi, urumva arifata arabyina, abyina ibintu ntazi ngo arabyinisha umugeni, arangije aranyereye ku rusinga agwira cya kigati kinini cyane kinini cyane. Ako sheri, nawe ntukansebye, ntabwo uzi ko bahita kato. Cyambaye n'igiturage gatoya, Ari na cyangwa kuri gihari. Oya. Things say they wise. You are a woman. Gato byonyine gezaho. Gato aho sawa cyane. Ntacyo navuga, ariko rero niko mbona asigaye yitonda muri iyi minsi. Ariko reka tuvuge icyatuzanye di, kuko ntabwo ajya akunda ibintu bye. Ni ukuba rero abana bacu turabakunda cyane, mukundane, ntimugacane inyuma. Nanjye nka pare wawe mfatiraho urugero, iki ni madamu wanjye, tumaranye imyaka myinshi, sinjya muca inyuma. Namwe rero mujye mudufatiraho urugero. Mukomereza aho, mukomereza, tuzabigana natwe abana banyu. Tuzabatera ikirenge mu cyanyu, muhumure gusa, sibyo? Tuzabikora neza nubwo nyine bizatinda. Tumanutse vuba vuba kuko umuco nyarwanda tuwusigasire, ntihazagire ujya uva ahangaha ngo ajye guca inyuma undi. Ibyo byo munsezeranye ko mutazabikora. Yesu! Rero naho ubundi uwo mwana wanyu yaradusebeje, yaradusebeje. Ariko ntimuzacana inyuma kuko nabanye neza n'abantu banyu. Muzakomeze. Nta kibazo, tuzabikora. Sabana, abana. Sibyo, ari mu cyamajwi. Sheri, kamufunge karuvati. Uhate aho mukorana bajya babona ko ufite umugore kwitaho neza, sibyo? Yes, urakoze cyane rwose. Umeze neza ariko. Shara urakeye pe. Yewe. Sheri, have a nice day. Oh, my mutima, my buki, my makaroni, ihogoza mu batema. Tuma nashaka kuguca inyuma. Ni aya magambo meza udahwema kumbwira kandi ubizi neza ko tumaranye imyaka myinshi. Sibyo? Ujye ubundi. Sibyo? Hari agace kwe, sibyo? Twariye agatoki, agaceri, agafiriti, inyama, isombe. Shori cyane. Azwi kwisekeshwa. Amasoni yakwishe. Kuryama ntabwo ari amasoni, uzi aho ushirika wowe. Uzi ko ari wenyine nyiri ibitabo, abandi mushobora kubona. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Wapi ni uko? Giswiti, mwana my glucose. Ubonera imbaraga uko bwije n'uko bukeye. Nanjye ntabwo nshobora kuguca inyuma. Oh my God. How many times? Reka mureke rero aya magambo yawe meza asize umunyu azanyirukanisha. Oh, sheri. Agatunda kanjye bayi rero. Nawe uri kubera. Nzabibona. None sibyo? Ubundi ariko nakunze ukuntu inama bagiye batugira. Shatse uzazikurikizemo. Urabona? By'ukuri. Cya kigo mbonye cyangwa mu maso kiragiye kanze bamagare nsanga telefone yanjye nayishyize he? Telefone yanjye ndi gushaka nsanga cyane ni telefone nayo sinzi hano nayitaye. Nayitaye kuri televiziyo ndi kureba Bushekeye TV nimugoroba kanze nyirebe. Hora wishimye cyane mu kwezi kwa buki kurangira. Nyine uzakomeza guhora wishimye koko. Yuko nta n'ubwo baje. Kumamagara n'umufundi sibyo ntubigira ikibazo. Mwita ndabizi uri kuboneka. Nyine ngabye numwitabe nawe. Hello? Allo, meze bite? Meze neza shushu be. Shashe ndagukumbuye pe. Utangiye kungerageza ndi mu kwezi kwa buki. Era no kuri ibyo uramutse umbwira. Ndagukumbuye no kuri ahubwo reka nkubwire. Yamuga ngo umugabo wanjye aragiye wambabaye ukansanga mu rugo nasigaye njyenyine kandi urukumbuzi rukuri burangije. Kunumva ngerageje ra. Nsanga ubwo ko ntabwo nkunda wowe ngenda gukunda urabizi kandi urukumbuzi rwose ukumva ni ni ukuri kw'Imana sisi urasubirayo humura ntabwo turi burarane. Turashize none. Reka nanjye mubwira ati koko nyine ukazamuhamagaza ibyo ntekerezaho nk'iminota nka 20. Je? Mfitiye surprise. Ntuze we reka mbwire. Ngiye guhita mubeshya mubeshya uriya mugeni nza ni ukuri pe. Ni ukuri bikore pe. Nta kibazo ihangane nk'iminota nka 20. Ndahita nza. Sibyo shiri wanjye nkunda cyane igitima cyanjye. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. Njye mu cyumba kanjye telefone yanjye ndayisize. Ampamagara akambura. Barambwiye ngende njye kugira utwo nkora nyine dukeya. Ese ubwo rero kuri mukobwa ikiyaga yitandukanye. Oya ariko ndagenda ntabwo sibyo shiri. Sibyo. Chéri. Nawe cyane mukumbi cyane. Mwana, usibye ko mbavanyeho umuriro mwinshi. Ariko njyewe yakimba cyawe ko wasibye. Ntahinze ko ugiye kujya kwicara kure. None se ufitiye gahunda? Chéri, bagiye gukinga kikaza kigasanga kikamusanga. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, bibaha power, bibaha imbaraga. Azakira ibyawe pe. Watse tukagera vuba. Watse tukagera vuba. Chéri nawe. Ah, chéri. Cyangwa Uziko nibagiwe kukwakira. Mwashyize iki? Aya, nyakira. Ni wowe ifunguro rya mbere buriya kuri roho, ku mutima. Amaye nka data. Sibyo, chéri? Ahubwo sibyo, kamubwire tugende tuyigire vuba. Chéri, tugende? Tugende tayari. Yego. Igitanda giteguye neza. Chéri! Chéri! Ninde? Ah, ni jewe hano. None se bigenze gute? Kuko uhise ugaruka? Watinze kumfungurira. Urashize none. Kanze ndebe imfunguzo. Asa ni ukuri mu biki koko? Chéri, reka nze. Chéri, siko wari watinze gufungura? Nabuze urufunguzo. Wari uryamye se? Uyu nayo ndyamye. Cyane kweri ko. Rero, wari uryamye? Ah, koko mana. Uze wari ugifite ibitotsi z'isaha. Ndagarutse ngo bose ngafite ngo bya birthday. Ibiki aratubwira rero ngo reka baduhaye konji tube dutashye. Nawe urakosheje gusa ubwo koko iyo ujya muri iyo video. Oya, mu kirori ntabwo numva nshaka kujyayo. Kose wawe koko. Wapi, ubu ngiye kumara hano nk'amasaha 6. Nyuma yaho. Amasaha angahe? 6. Gusa amasaha 6 ubwo ibirori biba bitatangiye. Aya, ntabwo rero urumva ntabwo nahita ngenda, nshaka kwiruhukira. Chéri, genda ariko nawe se wagiye wubaha boss wawe koko. Se ko numva ushaka ko njyayo cyane? Ngaho nta kibazo ubyihorere. Ah, ariko chéri nari nibutse. Nzi ko kwa Marita hari ikirori kandi bari bantumiye. Ubwo kanjyeyo. Ubwo ugiye kunsiga njyenyine? Ese ko wanze kujya mu kirori ngo basi Ah, ubwo reka nihamagarire nsanga aze tube tuganira hano. Ntabwo rero reka muhamagare, ntabwo naguma hano njyenyine rwose kandi nawe urabizi. Muri iki kizu. Ngo ujye guhamagara nde? Nsanga. Oya, ariko chéri mwihorere, wawiyobeye ko ari kumwe n'umugore wiwe. Ariko se ndaguma hano njyenyine Urashaka ko koko? musinda bya bindi byanyu umunsi wose mwirirwe musinda, babarira. Chéri, ngiye nanuka. Ngaho uzana telefone, ntabwo muhamagara. Chéri, reka muhamagare ariko. Wambabarira koko. Aha. Komeza big boss. Sambwiye. Ugiye kumubangamira. Uzi ko aryamanye n'umugore wiwe. Urebe ko bari mu kwa buki. Ah, si ubwo bahora baryamye. Ubu ntabwo se bahora baryamye. Ko numva utarimo uracamo se. Chéri, ndarebe nyine akajya kwa Marita. Ntabwo ndi butindeyo, ndabaza musange hano. Sibyo? Ntacyo, genda, ntacyo. Ubwo nyine nta kundi. Hasi hano uranze uragiye koko? Gusa chéri, ntabwo ndi butinde yariko. Ubu se ninde unekera? Chéri, nawe yeranje, ariko si ubwo wowe. Ko nizere ko amasuku wayakoze. Yego, nayakoze rwose, ndaje y'intebe mu hose. masegonda make. Ni chéri, ndavuga inyuma y'intebe hose. God have mercy upon us. Sawa, ngaho. Ntacyo, genda, ariko nsigiye insa. Wiyeranje. Ariko ubundi shakira agiye, ahubwo arankoreye. Noneho reka mpamagare baby yanjye, ewa noneho umwana mwiza ugishibuka. Man! Mve ku mbabura. I don't want nanjye nijye peace. kuri gaze. I want problems always. Rasheli, Rasheli, allô mon bébé. Ah, nishimye nyine. Ah, ngwino ndebe se, ndi mu rugo njyenyine noneho. Ah, koze chéri, uribuka ko duherukana cyagenje kugusezera koko, dusezeranaho waje tukagira deal. Nawe wari uri wenyine? Ah, si wumva se? Noneho ngaho ngwino ubanguka rero. Rakoze rwose, ndagutegereje. Ah, ya bisou uyimera aho, raza kuyima. Yesu! Kuko yatinze ra, arimo aranyicisha ifemba gusa. This man! Not bad. Mana yanjye we, wamfashije nkavana uyu munsi, mfasha Mana yanjye uno munsi nagiye. Kuki itagiye? Kuki? Ariko nta kintu, nta radiyo, ntabwo wabona yasize afunguye. Singibyo. Ariko ndumva ntacyo, ubwo ni inyuma. Wababara ukagenda ugahita mfata neza nkigenda. Yose ntabwo nyiri inyuma y'umucuranga, ariko nawe yatinze rwose. Oh, ubwo suje. Why are you running? Why? Ah! Mon bébé! Karibu nyumbani, karibu nyumbani. Karibu tugende mu nzu. Oh. Umeze ute? Umeze neza. Umeze neza. Uteye neza. Zenguruka ariko disi. Nongere ndebe nyashi. Bita urakabya. Oh. Oh, mon bébé. Imana irarema natwe tugakocora kweri. Bienvenue comme cher. Bienvenue. Mi amor. Nkunda ukuntu uba ureba disi we nk'akabebe. Akabebe. Dore mama disi. Siko nta kintu uba uvuga wowe. Ntabwo chéri, nawe urega urakabya. Namashenye igikobwa kirareba nkarwara cyaseka nkahwera, imiterere nk'igitunguru kinanzaniya ya Los Angeles, mbese uryoshye nka za nanasi bashingamo umuheha za Dubai. Ndabeshye? Agiye gusara. Yego se, ahubwo chéri, welcome to my room. Shize none. Ndambwira ngo bon appétit. God have mercy upon us. Ahubwo. Agakote kawe ko gahumura, siko madamu atagira akantu gahumura gutya. Shawe, urakabye, iyo ugira kakunkabyeho. Ngiye gufungura kabisa. Ibifunguzo ndakurahira. Kabisa. Menya natanahafunze, ahubwo nahako nahafunze. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Naje. Ninde? Ashize none. Mu cyumba ntabwo nyubamo kwihishamo hariya, noneho tugiye kwihishamo hano. Ugenda gutya, uhita ugenda, uhita ukingura. Ihate, ihate. Yego, ariko nawe mufungure. Nta karadiyo nari ndimo ndumva rusakara. Kanange. Ase chérie, twese ugaruka none aha ngaha se kandi bigenze bite? Ibirori nyine byari birangiye. Nari ndyamye waruje se. Se chérie, izi nkweto Inkweto se, inkweto nyine urareba chérie, ntari nazi kuguriyemo nka gift, ndavuga ati ndaza kwiba, ariko reka mbe mwigeze ndebe ukuntu tumeze nyine, subize se. Yego. Yari surprise, ahubwo ngize ibyago uhise umbona nzambaye. Wakoze kuzindura nese chérie? Gerageza inyuma y'intebe. Inyuma y'intebe, inyuma y'intebe. Ko nigeze njyayo, sakoze amasoko se. Bami Yesu. Chérie, nyine reka tujye mu cyumba, sibyo se? Chérie, ngenda aho ndi hano muri salon, nta kibazo. Oya se, uraguma muri salon se? Aya. Ndaba ndi hano muri salon. Urashaka gukoramo iki? Oya, ndaba niyicariyemo, nta kibazo. Aha, ngwino tugende, ntabwo Oya, nshaka chérie, we kuguma nta muri rigenda salon. uryamye. Ngenda ndi muri salon. Ugume muri salon. Ndaba Oya. nicaye hano muri Nikegera, oya, hariya si kuri kwajya kandi, ngwino twe. Ariko se ushaka kujya kwicaramo hariya wowe? Ndaba bure chérie, wanyumva kuko kambe Ariko nicaye nanjye muri nyumva salon. rwose iriya ntebe wiyicaramo pe. Naribika nicare muri iyi ngiyi. Ah, yenda basi. Wageze aho. Uri kuvuga uku nguku wowe? Njyewe ndi kwibaza umugore muzima. Ntabwo wavuye mu rugo umbwiye ko ugiye mu kazi, isaha niho mu kazi. None ko nagusize mu rugo, ahangaha niho mu rugo? Umva wandayaho. Kararuhinga cyangwa urarubashye nsa kumva igihe wahereye. Ariko uzi ko nakwica amafaranga? Nanjye nakwica. I don't want peace. I want problems always. Twicane noneho. Desire.